muhaye ikaze na none kuri Banse de Life TV. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uwimpuhwe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda buruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kwa natwe n'ukuntu mudushyigikira. Abantu mukomeza kutubaza ibibazo, abantu mutwandikira mutusaba inyunganizi, abantu mukora comments mukaduha ibitekerezo, abantu mukora like y'icyigisho cyabanyuze, abantu mukora subscribe muri bashyashya, rwose ni inkunga ikomeye mamuduhaye. Kandi rwose nkomeza no kubasaba ngo mudushyigikire rwose, mukore like n'icyigisho kibanyuze, mukore subscribe niba muri bashyashya, mukore comments muduhe ibitekerezo, kandi mubasha no kutwandikira turabasubiza no kuduhamagara turitaba rwose nta kibazo. Ndetse nibi nabashobokera musangize ibi byigisho abo mubona byafasha. Mureke dukomeze gusangira ibi byiza. Reka turebe inkuru y'umusore. Ni umusore wanyandikiye ambwira ati mubyeyi mfite ikibazo mfasha nkora iki. Ni umusore witwa Nshimiyimana Samuel utuye mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Kanombe. Yambwiye yuko atuye ahitwa ku Kaneza, ariko sinzi niba ari Kaneza cyangwa se ari Kabeza, ntabwo nzi ahariho. Ariko ni umusore w'imyaka 24. Yambwiye ikibazo arambwira ati mfasha ibitekerezo umpe inama, ariko iyi nkuru nayikore ubwire inama abasore n'abakobwa kugira ngo batazajya bagwa mu mitego bakunda kugwamo. Rero narabimwemereye ko mbikora, none ubu ngubu nibwo mbashije kubona uburyo kinabasha gukora kuri iyi nkuru. Rero nagira ngo babyeyi munkurikira, basore bakobwa muze dufatanye kugira ngo turebe uko twasubiza uyu musore. Hari ibyo namubwiye, ariko none hari n'ibindi nshaka kongeraho kugira ngo n'abandi bose bumvireho. Uyu musore rero witwa Nshimiyimana Samuel nk'uko narimbi babwiye afite imyaka 24. Yakundanye n'umukobwa nawe ufite imyaka 20. Bakundanye igihe cy'umwaka wose. Ariko uyu musore yari afite gahunda yo kujya kumwerekana iwabo bagapangana ubukwe. Mugerero yari agiye kujya kumwerekana iwabo kugira ngo babashe gutangira gahunda z'ubukwe. Umukobwa yahise amukwepa aramucika yisangira uwundi musore. Yarambwiye ati mubyeyi nkora iki mfasha. Wowe unkurikiye, we mukunzi wacu udukurikiye, uyu musore turamubwira iki? Nagira ngo rero nkurikije experience y'ubuzima uko ngenda mbona ibintu, abantu bansaba inama, abantu bansaba ibitekerezo, icyo ngiye kumubwira nawe unyandikire muri comment umbwire ikintu wabwira uyu musore. Ikintu cya mbere uyu musore numva nshaka kumubwira hirya y'ibindi namubwiye, nabanze yikunde we ubwe, abanze yiyiteho ubwe, yongere umufuka. Yambwiye yuko akora ibintu bijyanye n'ifarini. Ntabwo nzi niba afite boulangerie, ntabwo niba nzi afite patisserie. Boulangerie ubwo nuvuga ngo ahantu bakorera imigati. Ntabwo nzi niba akora ibintu bijyanye n'ambandazi, ariko akaba ari business ikomeye. Ntabwo nzi buryo cy'iyo business ye ingana. Kandi buriya abantu benshi ibintu batazi, urugo rurya amafaranga menshi cyane ateye ubwoba. Rero musore ufite imyaka 24 uracyabyiruka, nakugira inama ngo ibintu byo kujya mu rukundo ubihagarike. Nibura wiyongezeho iyindi myaka 2-3, ubu ngubu ufite igikomere uhise ujya mu rukundo n'undi mukobwa, n'ubundi ntabwo bizakuryohera. Abantu benshi bagira amaranga mutima. Ubushakashatsi bugaragaza neza yuko bakunda gukurura abantu babi bameze nk'abo bari bafite cyangwa se babi kurenza abo bari bafite. Rero niba ugifite ibikomere, nakubwira ngo rekeraho kuba wajya mu rukundo n'undi mukobwa. Icyo ni cyo kintu cya mbere. Banza ukore umufuka wawe mu myaka 2-3. Ufite imyaka 26, 27, 39, 30. Ni igihe cyiza cyo gushaka ukurikije aho ibihe bigeze, nshuti yanjye. Namwe munkurikiye mumbwire iki nicyo kintu navuga.
Ntabwo njya nkunda kumva ngo umusore arihutira kujya gukundana, arihutira kujya gushaka mu gihe atarabasha kubaka ubutunzi, atarabasha gukora umufuka. Kandi nagiye mbabwira ngo igihe cyose ushatse umugore utari mwiza mu buzima bwawe, ibyo wari ufite byose mu gihe cy'umwaka umwe biba bigabanutsemo inshuro ebyiri, biba bigabanutsemo kabiri. Ariko iyo ushatse umukobwa, umugore nyamugore mwiza, ibyo wari ufite byikuba inshuro ebyiri. Rero basore mwitonde, by'umwihariko basore mutari mwashaka, mwitondere iki kintu cyo kwihutira kujya mu rukundo. Buriya mu myaka 24 y'umusore ntabwo aba ari yamenye ikintu ashaka. 25-26 ubu utarawamenya neza, ariko mu myaka 27, 28, 29, 30 ubuzi icyo ushaka mu buzima. Rero nakubwira ngo mbere ya byose banza ukore umufuka, kubera ko nuza no umugore uzaza kwicara aho ngaho gusa kubwira ati ndashaka iki ndashaka iki, uzaba umusazi. Ejo bundi numvishije inkuru yambabaje, umugabo yashakanye n'umugore ariko bitewe n'uko nta bushobozi yari afite yahunze urugo ata umugore n'abana babiri. Rero hari igihe umuntu yihutira gushaka ukabenga ku mukobwa bitewe n'ikimero cyangwa se n'isura, ariko isura ntabwo bayiteka mu nkono nshuti yanjye. Ntabwo isura igihe cy'inzara ije ntabwo uzafata ya sura ngo ujye kuyikira mu nkono bateke barye. Icyo kintu mu giha agaciro. Rero musore, wowe by'umwihariko wampaye iyi nkuru, ikintu cya mbere ukeneye ntabwo ari uguhita wirukanka ngo ujye mu rundi rukundo, ahubwo ni ukubaka ubuzima bwawe none ukanakira n'ibikomere. Kubera ko buri iyo umuntu agukomerekeje by'umwihariko umukobwa, umugore yagutaye akasanga uwundi mugabo, ni isoni. Kandi buriya hari ikintu aba yakunenze, ikintu cya mbere akunenga niki? Ni umufuka wawe. Iyo abonye abandi bafite ibirenze ibyo ufite arirukanka akagenda, yari umukobwa udasobanutse. Rero none uyu mukobwa nanone wafashe gahunda akavuga ati ndi mu rukundo n'umusore, igihe cyo kujya kumushyira mu mago cyagira kwirukanka akajya ku wundi, ni umukobwa udakomeye mu bwonko, ni umukobwa utazi icyo ashaka mu buzima. Ni nayo mpamvu yagezeyo umusore usobanutse akabona ko wataye undi kaye nawe n'umuntu akakujugunya nawe, yagaruwe n'uko bamutaye cyangwa se bamunenze. Rero musore, kuba umukobwa yagarutse n'ubyishimire, ntabwo ari umukobwa waje aje kugira ngo mwubake, ahubwo azakubera mubi kurenza uko yarameze. Witondere iki kintu. Nawe mukobwa nakugira inama ngo ibyo rukundo ubu bihagaritse, ntabwo uramenye icyo ushaka. Umukobwa buriya kugira ngo ajye mu rugo, ajye mu rukundo ruhame, niba ari urukundo rugamije kubaka, udafite imyaka 25 nibura, nawe uracyari muto y'imyaka 20 ni mikeya, nakugira inama ngo banze wiyiteho, ubanze ushake ubutunzi niba koko urimo ushaka amafaranga. Ndumva unabizi wabitangiye hakiri kare. Noneho rero mu myaka 25, 26, 27 nawe nibwo ubuze icyo ushaka. Mu myaka 23, 22, 21 nubwo uba wowe ugejeje igihe cyo gushaka, ariko ntabwo uba uramenye ikintu ushaka mu buzima. Ntunanamenya n'umugabo ushaka ukuntu ameze. Rero nagira ngo mwitondere iki kintu. Ikindi kintu gikurikiyeho w'umusore, hirya yo gushaka amafaranga, ndakubwiye ngo nujya gutoranya uzabona umugore mwiza nubiha agaciro. Kandi noneho uwo mukobwa wagutaye n'urugero rw'umugore utifuza mu buzima bwawe. Rero niba yagutaye, banza umenye n'igiki kintu cyamujyanye. Hari n'abantu benshi bajya mu rukundo bakajya no gukora amabanga y'urugo. Niba rero umwariye ubukwe bubisi akabona rwose uri feke, ugira ngo se azakugumaho, nabwo biramujyana akajya gukururwa n'abandi. Kandi buriya umugore wagutaye rimwe yaguta n'inshuro ya kabiri, ntiwishimire yuko yagarutse. Abasore benshi bajya mu rukundo abagore bakabata ku bandi bagabo, ni ikimenyetso cy'agasuzuguro, ni ikimenyetso cy'uko atagukunda. Iyo agarutse burya aba ari buza gukora ibibi birenzeho. Ni umugore, ni umukobwa, mbese uwe nta mutima afite. Buriya umukobwa cyangwa se umugore ugufiteho umutima ntabwo aguta kubera uwundi mugabo, yaguta kubera defo ufite kandi akazi kubwira, cyangwa se agacece kakisubirira inyuma, ariko nta na rimwe azaguta kubera ko yabonye ishitamba agata n'urwo yari yambaye.
akagenda akajya kuwundi musore cyangwa se kuwundi mugabo, icyo ni ikimenyetso kibi kigaragaza ko umugore cyangwa se umukobwa atakubaka. Rero musore wasabye inama n'abandi baguha inama, ndetse nawe ubwawe ibyo nakubwiye ni byinshi, uwo si umugore ukwiriye mu buzima bwawe, n'umukobwa n'umugore uzakwahagiza. Nukanga nuko azi gushaka amafaranga, ubasha kuba ubizi neza ko azi gushaka amafaranga, ariko ukazabona amafaranga ye ntajya yakoraho. Umuntu ufite ingeso nk'izi ngizi zo kwirukanga mu bagabo no mu basore, akazajya afata amafaranga bamuhaye ye ntayakoreho. Harimo abagore bameze gutyo, agashaka ko umugabo we ahora amuha amafaranga ariko we aye ntayakoreho, akajya yatera inyoni. Mwitondera abakobwa, mwitondera abadamu b'iki gihe, nabubatse nabo nuko nguko, nabo ni ikibazo. Umugore aragushaka rwose akakwahagiza kubera yuko abadakeneye kubaka, aragusaba amafaranga buri munsi ngo arajya muri sara, arajya gukora ubwiza, we nta ruhare yabigizemo. Rero ntukangwe yuko afite ku mafaranga, uvuga uti wenda wari wamukundiye ko afite amafaranga acuruza, biriya bintu birashira iyo umuntu adafite ubwenge. Kandi aba bagore n'abakobwa bakunda kwirukanka mu bagabo, akenshi n'amafaranga yabashirira muri abo bagabo. Rero iyo bamaze kuyarya bakayamara baragaruka. Mwitondere rero ibi bintu, ikintu kigose musore ugomba kwitonda, yitondere kujya kongera kujya mu rukundo n'undi mukobwa, kuko uzashiduka ukuri uyu mukobwa umeze nk'uwo wari ufite, cyangwa se nk'ukuruye umukobwa mubi kurenzaho. Ikindi nanone, ubukwe ni bwiza, ubukwe ni ikintu cyiza. Kuvuga ngo maranye n'umuntu umwaka umwe afite imyaka mikeya, ugahita wihutira kuvuga ngo turarambanye umwaka ni umwaka ni mukeya, mwagakundanye koko ariko afite imyaka 21 23 abataramenye ikintu ashaka, murabana kicuza. Abakobwa b'imyaka 20 burya ni 5 ni 6 niba bamaze kumenya ubwenge, kandi bajya kubaka bazi icyo bashaka, bashaka no kubaka 27 gucyo kuzamuka. Ariko abakobwa b'imyaka 21 23 ntago baba bakamenya icyo bashaka. Ni nayo mpamvu uje bwa mbere niwe bakira. Rero iyo amaze gusobanukirwa akamenya yuko atari umugabo yifuza, ariruka nk'akajya mu bandi. Iyo agiye rero akagaruka, baba bamuteye indobo. Kandi burya abasore bagira ubwenge, iyo umukobwa ataye umusore akajya ku musore wundi, ababibona yuko atari umukobwa yakwizera. Niyo mpamvu nawe iyo amurungurutse gatoya aramurekura akigendera. Rero nshuti zanjye, kwinda biruta kwivuza, muramenye. Bakobwa mwihutira gushaka mutarabasha kumenya ikintu mushaka, mubanze mwicare hasi mumenye ngo murashaka iki mu buzima, murashaka iki mu rukundo, murashaka kubaka urugo rumeze gute. Mwe kwirukanka, abantu benshi birukanka bashaka kujya mu rugo, ariko nibarurambamo baranasohoka. Ntibizanagukanga rwose, umuntu aragenda agiye kubaka afite iyo myaka akihangana, myaka 25 36 ariko ku mwaka wa 41 23 agasohoka mu rugo, kubera yuko abonye ibintu yifuzaga mu rugo rwe atari ko bimeze. Yagize n'ingorane agashaka umugabo w'umunyamahane, bimuha imbaraga zo gusohoka muri urwo rugo. Rero akenshi nuko umuntu yaba yashatse ari mutoya, atazi ikintu ashaka mu buzima. Mbere na mbere ni mwikunde, abasore bakobwa batoya, mwikunde, mwiyiteho, mushake amafaranga, mushake ubutunzi, mwubake imitungo. Ubundi nimumara kumenya icyo mushaka, muzabasha no kumenya umusore cyangwa umugore mushaka uwari we, muzamukurikire. Kandi ntimuzakangwe n'amasura, ntimuzakangwe n'amafaranga. Amasura arashira yatabonye amafaranga, amafaranga arashira yatabonye ubwenge bwo kuyacunga no kuyabyaza umusaruro wahore agwira. Rero nshuti zanjye, wirinda biruta kwivuza, muramenye. Uyu nshimiye Imana rwose Samuel, ababera kabarore basore, mwirukanka mujya gushaka amasura mudashaka umugore ufite umutima. Ni nayo mpamvu niyo wamuzana agera mu rugo akaguca inyuma, niyo mpamvu kubera yuko aba atazi icyo ashaka araguta akigendera agashaka uwundi mugabo. Mwitondere rero ibi bintu, kwirinda biruta kwivuza. Nongeye mbasubiremo ikintu cya mbere, basore batoya b'imyaka 21 23 4 5, mwihe iyindi myaka 3 cyangwa se 4 mushaka amafaranga, mukora umufuka. Umugabo ntajya aba mubi afite amafaranga, nshuti zanjye.
ikindi mumenye umukobwa mwifuza uwo ari we. Ugize umugisha abafite isura nziza kuko nayo buri yirakurura. Ariko igituma ugumana uwo mukobwa mwiza cyangwa umugore n'ubwenge azaba afite bwo kubaka cyangwa se n'ubwenge azaba afite bwo kugira ngo mukorane ibintu bihambaye. Ukurura umukobwa ni ikintu kimwe ariko kumugomana ni ikindi. Basore mwitondere ibi bintu. Bakobwa batoya, namwe mwiyite bamwe kuzajya mutega amakiro ku basore mugiye mu buzima bwabo ngo ubone umusore murakundanye n'ubona ufite amafaranga kurushaho wirukanke. Kuko buriya nawe ababibona yuko uba wataye undi cyane ko munivugira muragenda mukavuga ibyo mwakoraga byose. Iyo rero abonye dafite ubwenge arakujugunya nawe ukagarukira kuri wa wundi wa mbere, nyamara nawe atakibasha kugukunda. Ngewe rero iyo nsabye inama ntabwo nakunonera, ngomba kukubwira ikintu cyakugirira umumaro. Uyu munsi wowe musore ufite imyaka 24 ntabwo ari igihe cyo kujya mu rukundo, ni igihe cyo gushaka amafaranga, nige cyo gukora imitungo butunzi, guteganyiza ejo hazaza kuri wowe n'umuryango uzagira n'abana uzabyara. Ntuzakangwe n'ikimero, ntuzakangwe n'amafaranga abakobwa bazagutega. Shaka yawe kuko n'ubundi nushaka umukobwa ukurusha amafaranga azagusuzugura niba utifitiye icyizere. Kandi nimwihutire kuryawa n'abakobwa baje mu buzima bwanyu, kuko iyo babonye mutaragira experience bahita babona ko muri fake, cyane cyane iyo bo bafite uburambe mu bijyanye n'abagabo. Rero iyo abonye nta experience ufite araguta akagenda gushaka abandi basore n'abandi bagabo bafite uburambe. Mwitondere rero iki kintu. Rero nshuti zanjye, kwirinda biruta kwivuza. Ubwo rero bantu rwose nshuti zanjye munkurikira, mutange inama. Umuntu iyo agiye mwakundanaga akagaruka ntabwo abazanywe n'ubuhoro nshuti yanjye, ahubwo abazagukorera ibintu bibi. Kandi umuntu wagutaye agiye ku mugabo wundi, uwo ni umugambanyi. Iyo aje arakugambanira nta kindi kintu agukorera, ntabwo bizaryoha. Ahubwo akugira imbwa ya yindi. Mwitonde rero umukobwa wagutaye ku wundi musore, kandi ujye unazirikana yuko uko biri kose yaryamye nawe. Wishyiremo ko nubwo bitabaye, wishyiremo ko yaryamye nawe, kandi icyo kintu kizakumara ku bwonko bwawe. Uzajya uhora witekereza yuko yaguciye inyuma. Rero iyo yagarutse yaguciye inyuma ukamwakira, agusuzugura kurenza guca inyuma no ku bandi basore n'abandi bagabo benshi. Kwirinda biruta kwivuza. Ese hari ikindi kintu ushobora kwambwira mu byo ntavuze? Yacyaye muri comments. Niba umushya kwica no kura like, kura subscribe cyangwa se abone, kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe. Yagiceho kubana namwe na kumwe na The Hotel w'impuhwe, naho ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.